reka nkwifuriza ibi byiza dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikiye aka kanya tuje kubagezaho gusobanura bw'izina Victor Victor ni izina rifite inkomoko mu kiratini ku nshinga vicere ishaka gusobanura intsinzi cyangwa se umutsinzi Victory abari umuhungu akenshi ubyiruka ari umunyabwenge akunda kwishakamo ibisubizo no kujya impaka kugira ngo yiyungure ubumenyi mu byarimo mu buzima bwa buri munsi mu bisanzwe kandi icyo yiyemeje akigeraho akunda kandi kunguka ubumenyi bushyashya buri gihe nanone ngo abari umuntu ugira isoni niyo mpamvu bimugora kugirana ubucuti n'abantu bahuye byihuse Victory kandi ngo abatinya gutereranwa akaba ariyo mpamvu ahora akeneye ko umuryango we wamuba hafi no kumwizeza ko buri kimwe gishoboka mbese ndiyo afite umuntu umuba hafi cyangwa umuha kuraje bituma nibyo yagatinye abikora yivuye nyuma Victory kandi abakunda gushora imari mu bikorwa bye kandi ashaka kuba mwiza mbese ngahora n'inyota yo kumva no kumenya uko abandi bakiriye ibyo yakoze mu buzima bwa buri munsi Victory nanone ngabashaka kwereka abamukurikiye ko ari umuntu wizewe kandi ukomeye mbese ko ntacyo bapfa kubura ahari ngo abana be abakora ibishoboka byose akabitaho mbese ku buryo baba bazi yuko ari we muntu ukomeye ku isi n'inshuti ze biba ari ibyo kandi abayumva ngo yazemeza ko ntacyo bamuburana kandi ahari ku bwabo Victory ngabakunda gukora imyuga ijyanye cyane cyane n'ubuhinzi ubworozi ubukanishi hamwe n'ibindi bimusaba gukoresha imbaraga ari umukozi ukomeye utapfa kubona yabonye ngo mwanya wo gupfa ubusa kubera yuko haba kubanywa haba na nijoro ikintu kitwa imirimo aba yagisize imbere dushojere dusuza abantu bose bitwa ba Victor tubifuriza kugira amahoro y'Imana nawe uzina wifuza ko tugusobanurira ubicishe munsi y'inkuru mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse turabashimiye.